umuhango wa Perez n'uwa Perez umuco wabo kumurika abakinnyi n'umuco wabo byanze bikunze uzagenda uko wakagombye kugenda byari kuzaba ari byiza aje ari nk'umukinnyi uzanye icyo gikombe byari kuzaba ari byiza ari umukinnyi umaze gutwara ero nkuko nawe yabyivugiye ko yari ikintu yifuzaga ariko ntago byakunze kigiye gukurikiraho rero no gutegura chapitre y'ubuzima bushya bwe mu ikipe ya ya Real Madrid birumvikana Perez wagomba kumukora nk'ubucuruzi nkuko abukoramo yabukozemo nabandi ni umuhango n'ubundi uzitabirwa nkuko bisanzwe ribazaho kuba yavuyemo muri ero bitagira ingaruka zindi zidahambaye ya nibyo ngibyo kuri Mbappe azerekanwa ku itariki ya 16 16 abantu babyumve ni kuwa mbere y'icyumweru gitaha harya bura ni kuwa mbere kwa kabiri kwa gatatu ni 17 kuwa mbere bizaba ta 15 nibyo 14 ni finale ya ero 15 ni ubukwe bw'abanyarwanda 16 Perez yerekane umusore twa Kylian Mbappe ni ku itariki zibonda ari itariki utawumvuga yitumenya naho ufatira kuko ufatiye kuri 16 itumenyeza kuri 14 Katumeneza kuri 16 gahita tumenya umunsi. Yaza ari kwa kabiri y'icyumweru. Perez ashyizemo ubwenge nk'uko busanga n'uko. Icyumweru gikurikira ushyira kuri 15 ntitwari ubyiteho. 16 urubundi yatekerezaga ko abafaransa bashobora gutwara ero ku itariki 14 tariki 15 bagataha bakajya kwizengurukana i Paris hanyuma tariki 16 akamwinjiza Santiago Bernabeu. Mbappe niwe wa mbere ufite amashyushyu. Tamashyushye bano bavuga ati rero nawe yarwo yarabyivugiye aravuze ati sinjye uzarota ndi imbere y'aba bafana b'ikipe ya Real Madrid sinjye uzarota ngeze Santiago Bernabeu ndi umukinnyi wa Real Madrid nyuma y'igikombe cy'isi cya 2018 ibindi bihe byiza reka dutegereze ko azabigira muri Real Madrid kubera ko mu ikipe y'igihugu amarushanwa abiri bakinnye ntabwo bikunze ntabwo bikunze bakinnye igikombe cy'isi nabi bakinnye finali bakina finale randari kuromuwani biranga n'iki Argentine iragitwara bakinnye ero ya 2024 ntabwo bitwaye neza mu byukuri nk'uko nk'uko byari bikwiye birangiye bavuyemo nabo n'umwanya rero kujya kwitegura ubundi agi Santiago Bernabeu Perez amwerekane nta kintu mu by'abakinnyi batozwa ni uko moving on mu gihe ibintu bibaye bakarangira ndetse n'abayobozi mu ekipe niko bigenda kuko bakora akazi kagoye gakora ku marangamutima yabo bakora ndetse nabo ubwabo ariko ubona ko baba ari abantu batojwe no kuba babasha kubyakiraho no gufata umwanzuro wo kubirenga bagakora ibindi vuba vuba ku isaha y'isasita rero ku wa kabiri kuri rwigorotse y'icyumweru gitaha nibwo Kylian Mbappe azaba ari Santiago Bernabeu muhango uzaba arimo kwakira n'undi mukinnyi yambaye nimero 9 yari yasabye nimero 10 ariko kubwo cyubahira agomba wo bita Luka Modric arayimurekera iyi nimero ye azaba yagaragara mu mwambaro wa nimero 9 ashobora kutazatinda mu gihe kirekire kubera ko igihe Modric yava muri ekipe azahita afata nimero n'ubundi ye 10 yari yasabye muri ekipe nk'uko n'undi yambara mu ikipe y'igihugu uyu mugabo rero abakunzi bari ari Madrid n'ubundi asanzwe kwikirana ku mbangu nyambaga zitandukanye ndetse na televiziyo zayo n'umuhango uzarimo gutambuka live bazakurikira n'ubundi wose wo kwakira uyu mukinnyi w'igitangaza cy'abafaransa bafite muri iyi myaka uzaba ugiye kwambara umwambaro wa Real Madrid n'ubundi agiye kuba ahagarariye cyangwa se yasimburaho umurutayizamu w'umufaransa undi yarahagaze mu myaka ishize Karim Benzema ikereza ko n'ubundi ari ibirori bizaba bikurikiye n'ubundi n'abafaransa n'ubundi muri rusange ndetse n'abakunzi ikipe ya Real Madrid ku isi yose ni nimero yambaye n'abakinnyi batari bafite amazina akomeye wari ukomeje kuheruka Benzema ari Benzema niwe uriyambaye ni nimero ya nambowe kandi na Cristiano Ronaldo akihagera nawe yerekanwa akihagera ngira ngo ni numwe mu en fait ni dori wa Kylian Mbappe sabo gusangira ngo bibuka ko na Ronaldo wundi Ronaldo de Gifar and from Ala 9 yes nawe yambaye no nimero 9 so ngira ngo kimwe mu bitegerejwe zo ndetse namwe bavandimwe ni jambo rya mbere rya Mbappe azatangaza akimara kwerekanwa noneho biri ofisiyeri nk'umukinnyi w'ikipe ya Real Madrid kuko muri uwo muhango ngira ngo abakunzi b'umupira w'amaguru babizi yuko izi event nk'izi zinini n'ubundi ni Perez ugomba guha ikaze umukinnyi w'uyu nguyu mukuru so ako kanya rero hariya kuri Santiago Bernabeu azahita aba press conference agira icyo abwira itangazamakuru izaba riraho ngira ngo abakinnyi bose mbona wagira ngo umuhanditse script yazibahaye bose ubona icyo Espanyol ubu ngubu yatangiye gukivuga
niyo yabivuga mu cyongereza azavuga ko ari inzozi umuntu nemeye no muri 2018 yagezeyo yamenye cyane Espanyol akivuga neza ari France na cyongereza inzozi zibaye impamo narotaga gukinira ikipe ndu umwana narebaga imikino yayo nakunza abayidore banje bose bakinnya ha ibyo byo rwose iscript iranditse kare ariko si muri club zose Benjamin kuko rega club nk'iyi Real Madrid rega tuvuze R9 tuvuze CR7 ari club z'amateka Real iyo ihora ari dream team ariko kuri Mbappe we ihora ari dream team Mbappe naza ntago zababesha turabizi we naga ari njuka ari ubivuga no kwari wagiye harubi oya nese yajya hari ari umwambura barisoje rega bareka nkubwire bano bakinyi bwo zakarisina ariko nakamubonye aba bakinyi nyine nuko ari habagiye wenda bigahura nuko nawe ari ku rugo rwego rwo kujyayo ariko se akatira nko muri Liverpool wa muri Liverpool bango narotaga gukinira Real Madrid none nje gukinira Liverpool Barcelona abafana wabitinyuka abafana batotina babwiye wa musoro ukina muri Sporting ati n'ubyo kuza muri no keep uzasiga kuboka aho ngaho ze nako ufite kuri tatuaje ya Arsenal ntabwo bikunda igihe hari ni kimwe gusa nuko tubizi ko Real Madrid ari ikipe yarotaga cyane hanyuma Real Madrid yatangaje nimero nshya abakinyi bagomba kuba bambaye mu mwaka utaha Mbappe yafashe nimero 9 yategereje ko asohoka umunya Croatia uzaba ni na kapiteni w'iyi kipe mu mwaka utaha Luka Modric azambara nimero 9 Mbappe Kamavinga avuye kuri 12 agiye kuri 6 ya Nacho kapiteni wamaze gusohoka hanyuma Valverde avuye muri 15 yambara 8 wa Toni Kroos Chuameni avuye muri 18 yambara 14 yahoze yambarwa na Casemiro hanyuma nimero Arda Güler haryambaraga kangahe singa 22 gahe na 2 wenda avuye nako nibuka nimero yambaraga umwaka ushize agiye muri 15 ya Valverde hanyuma Jesus Valeo nawe yafashe 18 yambarwaga na Chuameni ariko sikubera iki ibintu byo kwa Perez biba buri gihe ukabona niko byagakwiye kugenda Neze Perez rega Perez n'umunyamupira kuko nawe barimo arateganya kumwongera amasezerano y'imyaka 4 yambaraga 24 arateganya kugundira Perez nagiye kwiyongeza manda y'imyaka 4 yambaraga 24 na 4 Perez Perez ashaka kumukubaganya se oya agiye kongera n'imyaka 4 yavuze ko agiye kushyira ariko nge naratunguwe uziko muri campaign yo kwiyamaza avuga ko ashaka kongera Santiago Bernabeu nanone bwa kabiri se yego mu byo yavuze ko azamurikira abamutora niyo projet azongera yavuguru yego mu gutekereza ko igihe cya Real Madrid cyo gusimbuza generation yayo kigeze basa nkaho bibanza hanini hagati mu kibuga kuri bano basore bakiri batoya urabona comediane yabo abana wongeyemo wa mwongereza Jude Bellingham Venta ubona mediane yabo yuzuye cyane bona rukuntu mediane ya Real Madrid yuzuye nibyo barababaye ko Toni Kroos agiye ariko aracyahari mu zero ka Modric azabayobora azabatwara niko kaza azabashinzwe gukora mu ikipe Real Madrid umwaka utaha rega mu mibare yabo bateganya ko Modric azasohoka Florian Wirtz yinjye ariko ikikwereka gahunda bafite kuri uru rubyiruko burya naye amanimero baba bahaye aba ari ikindi kimenyetso cyereka abantu ko bagiye gufata igihe kinini yego hagati y'imyaka byiburi tari munsi y'itatu oya icumaho wena dufati itari munsi y'itatu mike ni itatu tugende no ku masezerano yabo wena miki kaba ari nk'itatu yego ariko abafite amasezerano nyine igihe kirekire bakaba baraho ngaho bagihari urebye igihe Kamavinga amaze muri Real Madrid ukareba ko Chuameni kuva yahagera Chuameni ariko agenda za buhoro buhoro gakegeje buhoro buhoro ntabwo atangire ku rwego rwo hejuru ariko ubona ko Carlo Ancelotti yamufashije kugira ngo byibura ashobore kutagira igitutu cyinshi gishobora kuba cyamuca intege tarayigasubira inyuma mu mwaka ushize arakoreshejwe bihagije mu mwaka ushize Ancelotti yari yanavuze ati rwose Chuameni emera ubu umukinnyi namukuru mu mutwe ibyo gukina umwanya use n'ubyirengagiza amukinisha muri axe central kandi Chuameni yatanze umusaruro ongeraho uyu musore witwa Valverde Ewe buri mwaka mu mwinzinga n'uko umukinnyi wa Real Madrid umuntu yakwita ngo ni magique. Turamubonye muri Euro Arda Güler atunguye abantu. Kuko ubushize yakinishijwe imikino 9 harimo 4 yabanje mu kibuga atsinda ibitego 4 muri champion. Nawe ni umusore ugaragaza yuko namara guhabwa umwanya imyaka ye biracyamufata igihe nibyo. Gusa umutoza yamuryamyeho mu buryo bushoboka igihe cyose atangaza ko
atari umusore watizwa cyangwa wagira handi hantu ajya abona ko ari mikino azagenda muha urabona ko kuri Real Madrid ibintu byabo baba biteguye neza azabona serutse mu kambaro keza azaba serutse umwaka utaha kongeramo rero mu bapfu zabuje muri yo attack ibisigaye Hendrick na Hendrick na uzaza ikindi kintu ubona ko Kylian Mbappé nekereza ko kuza kwerekana ku wa kabiri ni gihe nekereza ko zabategereje umwaka w'imikino afite inyota ruti yabandi bakinywa soza wa ikipe ya Madrid kubera ko ni Kylian Mbappé ubona ko ikindi kizere cyuko hari tafari yakongera ku gitinyiri si umupira amaguru yamaze kumuhereza nibyo yakora muri Real Madrid ko ngikipe y'igihugu to be honest byaza gufata igihe kirekire ku buryo washakira icyo mu ikipe y'igihugu muri iyi minsi uri umukinnyi utakiri muri rushanwa rya Euro utari muri Copa America ubu biragoye ni Kylian Mbappé ugiye kuza abizi neza ko ni ugutwarana ibikombe n'ikipe ya Real Madrid iyo nyota agomba kuyigira cyane akongera agakora utundi dugo muri Real Madrid twisumbuyeho kugira ngo akumfime koko nimba ari Mbappé tutegereje cyangwa se byarangiye hariye kuko we iyo ari umukinnyi ugiye kuza atwaye Euro yari kuza asa nk'aho isi noneho imaze kuvuga ngo Kylian Mbappé atsinde byose mu ikipe y'igihugu ibindi reka bikore gakiye gake yamaze kutwemeza ariko ubu n'umukinnyi n'aho gifite yanyota ku buryo butagabanyije yo gutwara ibikombe cyane cyane kuri urwa Klebe kuko akona cyari abasha gukora kidasanzwe n'ubundi bikombe byahisha abakinnyi muri Klebe ni Champions League nibindi bisabye byunganira ubwo UEFA Super Cup igikombe cy'isi cy'amakrebe ibyo ngibyo byose nibyo giye kuza gushakira muri Real Madrid nekeza ko uyu musore afite inyota cyangwa se ari we muntu muri Real Madrid uzarota champion itangiye agatangira kwerekana icyo amanukiye hari kugira rero kipe bakiri nk'aba ngaba basanzwe bafite ubushobozi runaka bifitemo nabo ubwabo bumva bameze nk'inarezi zireba inyama hari yabavuga ati season itangire dukurikije ibyo tugomba gukora kirikare noneho Perez kuza kubategura neza kugira ngo nawe mandaze abandi bantu n'abantu umuntu ushobora kuba utamwemera navuga ati Perez guma hangaha amatora kugira agende neza ni Real Madrid ubona ko apari uko ibintu byabo birimo kugenda neza abakinnyi ubona ko mu myanya bahari nabo bongereyemo n'abandi nka De Gea yerekanye urwego rwiza mu ikipe y'igihugu ya Turukiya mu by'ukuri twabonaga ari umukinnyi ushobora nyine kuzabikora muri Real Madrid ariko tarabona umwanya uhagije ariko ubu ngubu ntekereza ko Carlo Ancelotti ari imikino azajya amuburamo akabazwa impamvu De Gea atakinnye kubera urwego yerekanye mu mikino ya Euro ubwo rero ni Real Madrid nava ngo umukunzi wayo yaba yicaranye amatsiko avuga ngo ku munsi wa mbere ni Real Madrid tuzabona mu yishusho yamba puri hariya muri amwambaro yazidi Bellingham ushobora ko yabayeje ikipe kuri finali n'ubundi bwiza tutashidikanyaho ari De Gea kuzamukana n'umwana Hendrick uvuye muri Copa America nawe nuvuga ngo ni Real Madrid izabiteye amatsiko kuyireba ihagaze mu noneho utuvuga ngo ni izina rya Tiro yatwandarishaka tukaribona ubu ngubu njye kimwe mu byo nakunze zo ni uburyo nka groupe muri rusange umusore Mbappé agiye gusanga hariya basa nk'aho bagaragaje yuko bamwishimiye kubeza muri group bifite sinye nziza mu by'ukuri byakwereka kuko Mbappé ku myaka afite ko afite igikombe cy'isi hari icyo bivuze ku izina arya afite yego igisigaye kugeza kuri ubu ngubuse ibikombe by'umukinnyi ku giti cye nabigeraho kandi nkeka ko umwanya mwiza nawe ajya gufata umwanzuro wo kubigeraho yatinze gufata umwanzuro kuba yakwerekeza muri Real Madrid tuzi uburyo nyine icyemezo cyamugwa ajya kongera umwaka w'amasezerano muri equipe ya Paris Saint-Germain abenshi twemeza yuko yabaye force cyane n'uruhande rwa politiki bituma afata umwanzuro so umwanya mwiza rero ngiye mbona kuri Mbappé kandi urebye ku isi club yabigufashamo niyagiye ni Real Madrid cyane ntangiro nizo ngizo hanyuma dusoza kuri Mbappé n'abagenzi be bibaye ngombwa ko ishyango ry'umupira w'amaguru mu gihugu cy'u Faransa bongera kwibutsa abantu ko bari kumwe na Didier Deschamps kugeza 2026 Ben Didier Deschamps